Kuko nabaza amatariki, n'ubu hari ahantu ntabyanditse pe. Bayimpaye ari kuri 30, kuri 5 barayitwara, bucya hari kuri 6 z'ukwa 12. Hari najoro n'ibikoresho byose narabiguze, baraza barayitwara, birambabaza, ndanarira, ndarira. Kugira ngo umuntu aguhe inka, genda n'ikindi cyambabaje, kugira ngo umuntu aguhe inka wayicaniye igicaniro kiri hano, aza igicaniro kizimye. Njye nitwa Mukansoni Gloriose. Ntuye mu mudugudu wa Nyarubari, akarere ka Gisagara, ku murenge wa Ndora, akagari ka Cyamukuza. Ubwo nyine jyewe ndi umuntu utagira umugabo, nyine mba ndi jyenyine, ndi mu rugo hano ndi jyenyine. Ubwo nyine nkaba ndi mu cyiciro cya kabiri. Ubwo nyine haje kubaho itombora ngo ry'inka, ubwo turatombora, umuyobozi w'umudugudu aba uwa mbere, mu wa kabiri. Ubwo igihe cyaje kugera, umuyobozi w'umudugudu arayimuha. Igihe kiragera rero, nanjye imyaka 3 ishize, ati ni ugufata inka yagira inka. Ubwo byaje kurangiza baza kumbwira tubaka ikiraro. Ikiraro ntanga amafaranga, ndihamahama, ngura ibiti. Maze kugura ibiti, ngura imisimari. Ubwo birangije, hari ku munsi wa kabiri, birangije mbona umuyobozi w'umudugudu arambwira ati: "Ese," ati, "ikiraro ntikiruzura?" Nticyaruzuye. Ati: "Rero ya nka uyu munsi iraza." Ni cyane. Ubwo byaje kurangiza, aho tujya kuzana dusanga ngo ntabahari. Noneho rero ati aho tuyizana ntabahari, ati ubwo ngubwo, ati turasubirayo. Nti ubwo twaje gusubirayo, inka rero barayimpaye, aranayizana. Nari mpetse akana k'akuzukuru kanjye. Ubwo inka arayizana, amaze kuyizana azirika hano mu kiraro hano. Ubwo aragenda. Amaze kugenda, hari kuri 30 z'ukwa 12, ku itariki 5 niho bayitwaye. Ngiye kubona mbona mu gitondo barabyutse, baransakije rero n'abantu benshi cyane, ngo nimbyuke bambwire. Ndabyuka. Noneho rero ubwo gitifu ahamagara abantu bo mu mudugudu bagendaga bajya mu cyambere n'abajya mu kazi hano ku muhanda ni wa ruguru, atari icyo mudufasha, nkagira ngo ni ibindi bintu barimo bashaka kugira ngo babafashe. Ubwo byaze kurangiza ndamubwira nti: "Dore gitifu," nti: "Dore n'ikiriya kuntu ari cyiza." Ndamweretse, numva arahigimye, w'akagari, numva arahigimye. Noneho rero uriya mwana akaba arimo arava mu gikoni, ayikuramo, ayizana hano. Noneho birangije ati: "Mpereza." Barayimushikuza hano, bayimushikuza mu rugo, ati: "Mpereza." Umwana arayijyanye. Ubwo birangije hamagara abantu ku muhanda, ati: "Hari icyo mudufasha hano?" Ati: "Hari inka Mukansoni Gloriose yahawe, ayihabwa atari muri mashini, atari muri mashini." Ati: "None inka turayimwatse." Ati: "Agenda arega aho ashaka." Ubwo ahamagaye ku murenge ngo veterineri w'umurenge, numva sinzi ibintu bavuga, ubwo ni ibibazo byabo kuri telefone. Byaje kurangiza noneho ubwo ngubwo, ubwo numva umuyobozi w'umudugudu ati: "Yewe," ati, "uzagenda undega, atari ruswa wampaye." Ntayo nabahaye rwose pe. Nuko ubwo ngubwo inka barayijyana. Bamaze kuyijyana, ikiraro gisigara aho ngaho, ngo tuzaguha indi. Nese kuki mutanshyize muri mashini? Abo muzihaye b'icyiciro cya kabiri batomboye ejo bundi, njye maze imyaka 4, abo mu mwaka wa kangahe bakaba batomboye, ni ukubera iki? Nese iyo mashini mwashyizemo abandi, ubu ngubu jyamwe nanone kugira ngo nyijyemo nyikwirwemo, ngo uzagenda urege. Ubwo mpita ngenda mbwira uwitwa Felicita ntiyanka barayitwaye. Ubwo ngubwo Felicita arahamagaye gitifu, ati: "Ese kuki hano haba umwuka mubi? Ni ukubera iki mukaba mwamuhaye inka yarayitomboreye mu bantu, mu kubaka amashuri, mu bantu benshi cyane, mukaba muyimwatse? Bimeze gute?" Ubwo nyine ngo ngibaze nawe, nuko yamushubije, ngibaze nawe. Abantu barankurikiraniye abagore. Nuko inka barayijyana, nsigara aho ngaho, mbaza no ku murenge ruguru, njyayo. Ngiyeyo ubwo ngubwo umurenge arababwira ati: "Yewe," ati, "ntabwo yari ari muri mashini." None se kuki mwagiye kumuha iyo nka akayimarana iminsi ingahe ingana gutyo? Kuki mutayimuha? Kuki mutari muri mashini itarimo? Nuko inka bankora ubucuyi gutyo, inka ndayiburana. N'ubu ngubu n'aka ngaka mu ruzingo karahanga, nako umuntu yaba yashyize mu kiraro ngo kere kuba kirimo ubusa, ibiti birimo bisaza, ngo turebe ko twagitsindagira. Nuko inka nayibuze gutyo. Ariko noneho yahawe umugabo hano, yavuye ahangaha muri uru rugo ijya hano hirya. Ariko nuko byagenze, sinakubeshya, ukushije yaba gutwara urutaro. Ushatse kuvuga iki? Ubwo nyine bayihaye umuntu w'umugabo, ugenda habibona bayishobora. Nuko njye natekereje. Kandi nange ntabwo nari muzi ubwo bushobozi bwo kuba nayishobora kugira ngo nyahirire cyangwa ngo ngikorere n'ibindi. Ikiraro nari nacyubatse n'amabati nayagutse, kandi uwo bayihaye nta kiraro yagiraga, nararusambye nuko byabaye by'umukecuru. Inka nyibura gutyo. Hagize ubuvugizi bwamvugira nyine, bwazanshumbusha, bukampa inka, koko nari nyikwiye kandi narayitomborewe. Narayitorewe, ahubwo sinzi ukuntu bankimye amakanake bakayinyima jewe. Bayiguha hari ahantu wari wasinye? Nari ntarajya gusinya. Nari ntarajya gusinya, sinzi ibintu bamwe gusa. Ubundi bwo kuntu byagenze, yari hamaze bayimuhaye kuri 30, kuri 5 baraza barayitwara, bambwira yuko ngo ntari muri mashini. Nkababwira ati: "Ariko se kuki mwampaye inka mwabonaga ntari muri mashini? Ese kuki mutayinshyizemo n'imyaka ishize 4 yose, kandi abandi muzihaye ari abeje bundi? Iyo mashini yananiwe kuyikwirwamo." Kuzagenda urega, kuzagenda uturega nyine. Gitifu w'umurenge nawe nuko yabyanzuye, ntacyo? Ntabwo rabi byamugezeho. Byahereye mu kagari iwacu gusa, nkayambona biratera umwuka mubi, ahubwo hahita nk'abantu bakambwira nabi ngo ndirirwa mbataranga, ngo ndirirwa mbataramanye, ibintu nk'ibyo byo kubona bandeba nabi, mpita mbyihorera. Nkabona rero birimo birantera umwuka mubi mu mudugudu n'abagitifu, nkabona birantera umwuka mubi, mpita mvuga ati: "Genda biretse ibintu bizagumya kunkuruka nkanabifungirwa ndebye nabi." Nuko byagenze. Ni muri uyu mwaka byabaye? Ni undi mwaka, mu kwa 11 umwaka ushize. Nyine ubwo inka bayitwaye mu kwa mbere k'uyu mwaka? Mu kwa 12 umwaka ushize. Nibwo bayiguhaye? Bahise bayitwara nta mezi Kuri 5 z'ukwa mbere? Bayimpaye kuri 30, kuri 5 barayitwara. Nyine 5 z'ukwa mbere ni uk'uyu mwaka turimo? Ni uyu mwaka. 8. Ni uyu koko. Mwaba mwashize amezi 8? Oya. None se umwaka nturimo urangira ubu? Nta mezi 8, ariko niba ari mu kwa mbere byabaye. Kuwa mbere umwaka utaha, ni umwaka ushize, kuri 30. Z'ukwa 11. Barayitwara. Bayitwaye kuri 5 z'ukwa 12. Bayitwaye kuri 5 z'ukwa mbere ahubwo. Niho bayitwaye iyo nka, kuko nabaza amatariki n'ubu hari ahantu ntabyanditse pe. Bayimpaye ari kuri 30, kuri 5 barayitwara, bucya hari kuri 6 z'ukwa 12. Hari najoro n'ibikoresho byose narabiguze, baraza barayitwara, birambabaza, ndanarira, ndarira. Kugira ngo umuntu aguhe inka, njye nta n'ikindi cyambabaje, kugira ngo umuntu aguhe inka wayicaniye igicaniro kiri hano, aza igicaniro kizimye, ntagire n'iyindi aguha. Icyo kintu cyambabaje n'ubu kikimbabaza, nkibaza icyo nacumuye kandi mu cya kabiri, kandi uwo wayihaye we ari uwo mu cya gatatu. Njyewe nkumva harimo guhohoterwa. Harimo guhohoterwa cyane. Ubuvugizi bugomba kuba bwankurikiranira ibyo bintu, butitaye ngo byenda ngo barumva aka kantu karimo kabiri atari akanjye, bavuga ati ubu, bavuga ati afite iyiwe nka. Icyo gihe kinyicare kuba ntarabona itungo ahangaha. Iyi yahaje harya ngo gute? Iyi ngiyi ni umuntu wayindagije, aba yishyize ahangaha nyine ngo ube ufashe iki kiraro, nibonera agafumbire, kuko ifumbire y'ingurube akenshi iyo ifumbiye ibishyimbo birashya. Ubwo rero nzahita nkundura no mu nzu hariya, ndebe ko nashyira nk'ahantu, ndebe ko nakozamo utuntu. Nonse harya ngo bakubwiye ko impamvu bayitwaye ari uko? Ngo nuko ntago ndi muri mashini ngo yo kwa veterineri nyine hariya, ngo ubundi hari ukuntu ngo bashyira muri mashini, ariko iyo mashini jyewe sinibaza impamvu bayishyizemo wa nyuma, jyewe w'imyaka 4 nkabura ko iyo mwana ijyamo, kandi abandi ari uwo mwaka baratombowe bagahita bazibaha, ariko jye nari maze imyaka myinshi, niyo babaza abantu bose. None se bakaba barakwiye kujya kuyifata utayigenewe ahubwo kubera iki? Barayinzaniye. Bayinzaniye ahangaha, bayizirikira ahangaha, hamara igihe. Hashize iminsi mu bunyoni, ubunyoni bwarimo buvuga, niho baje kuyintwara ngo ntabwo ndi muri mashini, ngo ninzane iyo nka bazanye n'uwo bayiha n'ikiziriko n'abandi bari buyihe. Uwo bayiha yahise ayikura ahangaha, yayivanye ahangaha ayijyana hano hirya. Genda yibura, nsigara nkano inzenera gutya. Ariko se impamvu ugiye banyimye inka ni ukubera iki? Ngo ntabwo uri muri mashini, ngo niba ngo ubabaye ngo uzagure iyawe, ngo cyangwa ugerageze uturege. Naramwe ndakurikirana rwose pe, ndagenda njya ku mugabo witwa Ndera Mihunga, ndabimutekerereza. Mihunga nawe aza kumbwira ati: "Nzakurikirana ndebe." Ashinzwe iki? Niba ngashinzwe ibintu muri njyanama ya Girinka, sinzi ibintu ngo bashinzwemo. Ubu icyifuzo cyawe rero ni ikihe mu magambo? Icyifuzo njye nifuza ni uko nkeneye iyo nka nari narayihawe, kandi noneho nkayihabwa aribo bayinzaniye, nyuma bakongera bakayinyambura. Ndifuza kuba mwamvugira bakampa inka nk'uko nari nayitomboye. Umuyobozi w'umudugudu yabaye uwa mbere, arayifite, iri mu kubyara, njye mba uwa kabiri. Noneho ubwo inka barimo baraziha abantu ba nyuma, njye ndifuza ko ngo mumpe inka nanjye. Murakoze cyane. Namwe murakoze. Nitwa Mukasoni Gloriosa. Barampohoteye cyane, n'ubu ngubu naravuga ngo nzajya no kubivuga ku makuru, mbura aho naca.